Yesu nashimwe, Yesu nashimwe cyane. Ku mazina nitwa Profete Ezekiel. Ndishimye cyane kandi ndanezerewe kuri aya masaha. Ni isaha y'agaciro Imana yongeye kuduha kuri uyu mwanya. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cyo kubara ibice 6, turahera ku murongo waho wa 22 tugeze 27. Ese ni iki havuga kuri aya masaha? Haleluya, haleluya. Haranditswe ngo umugisha abatambyi basabiraga Abayisiraheli. Yego, hari umugisha abakozi b'Imana basabira abanyamasengesho. Hari umugisha w'Imana abakozi b'Imana basabira abaririmbyi. Hari umugisha abantu basabira abakristo. Haleluya. Reka tubyumve. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be uti, uku aba ariko mujya muhesha Abayisiraheli umugisha muti, Uwiteka aguhe umugisha akurinde. Uwiteka akumurikishirize mu maso he, akugirire neza. Uwiteka akurebe neza, aguha amahoro. Uko aba ariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisiraheli, nanjye nzabaha umugisha. Amen. Uwiteka akurebe neza, aguhereze umugisha, aguha amahoro, aguha impinduka, aguhindurira amateka. Birashoboka ko wari umaze iminsi urebwa nabi n'abantu, urebwa nabi n'imiryango, urebwa nabi n'abo mwahuraga nabo, urebwa nabi n'ibihe, urebwa nabi n'akazi kari kahagaze, urebwa nabi n'urugo rwari rwanze gukomeza, urebwa nabi n'intambara warimo kurwana, ariko Uwiteka antegetse kubahesha umugisha uyu mwanya. Rero sinkubaka. Ijambo riravuze ngo Uwiteka akurebe neza, aguha amahoro. Cyari igihe cyo kuva kw'Abayisiraheli mu gihugu cya Egiputa. Babaraga imyaka y'ubutayu bwabo, babaraga imyaka yo kunanirwa, babaraga igihe cy'iterambere, ndetse babonaga ribasatiriye, ariko bakwibuka isezerano bahawe n'Umwami Imana bagakomera. Haleluya. Ongera ukomere mu gihe nk'iki. Zaburi ibice 3 umurongo waho wa 5 niho hari amagambo avuga ngo, ijwi ryanjye ryatakiraga Uwiteka. Haleluya. Ngo nawe akanyumva ari ku musozi we wera Siyoni. Haleluya. Humura uko biri kose. Wari unaniwe, wari uremerewe, wari ufite ingorane, wari ufite ibikuzaheranyije, ariko Uwiteka arakurebye, aguhaye umugisha, aguhaye imbaraga, aguhaye kugubwa neza, aguhaye gukomera. Humura. Ntabwo abarozi bateye ubwoba, ahubwo hateye ubwoba ikiza ubwo burozi. Ntabwo abakwanga bafite ubutwari. Ufite ubutwari nuhagarika abo ngabo bibeshya imbaraga. Bakubwiye ko uzapfa, nturapfa. Ntabwo uriho ku mbabazi zabo, ntabwo uriho ku mpuhwe zabo. Bakubwiye ko bitazaba, mariage ko itazasohora, inzu udashobora kuva mu bupangayi, nta sezerano rishya ryashobora gukinguka kuri wowe. Bakubwira ko utazagerayo, ariko ndimo kumva umwuka w'Imana hari icyo ambwira. Arimo ambwira ko bishobotse kubw'isezerano. Yavuganye nawe umugisha, akira umugisha. Ivugana nawe imbaraga, akira imbaraga. Haleluya. Reka dusenge duce bugufi mu mitima yacu, twizere ko nibyo tutarabona tugiye kubyakira vuba bidatinze. Imana nyiramahoro itwuzuza imbaraga. Urakoze ko wera kandi kukiranuka. Urakoze kubwo kuvugana natwe no guhumuriza imitima yacu, ndetse no kongera kutubwira ko uduhaye amahoro n'imigisha ndetse n'imbaraga, mu izina ryawe Yesu. Amen, amen. Shalom, shalom. Imana ibampere umugisha.